ikaze kuri uyu muyoboro jidesi uburyohe bw'imyandiko aho nkomeza kugezaho imyandiko itandukanye nawe ukumva icyanga cy'amagambo ayigize. Uyu munsi turerekeza mu nsigamugani igira iti umusazi arasara akagwa ku ijambo. Umusazi arasara akagwa ku ijambo. Uyu mugani bawuca iyo bumvise umuntu w'insyanutsi usanganywe amagambo y'ibitandampaka akoca ijambo rikirakiranya ibyari byabuze uruhero rw'umuti, nibwo bavuga banamushima ngo umusazi arasara akagwa ku ijambo. Wakomotse ku musazi Rwugamo wamaze iyuhimaza impaka uburakari yari yagiriye umuhungu we Nyarwaya atabarutse Burundi hagana mu mwaka w'1700. Nyarwaya rwa Mazimpaka yakundaga gushotorana cyane, bukiyatera Burundi rwihishwa se Mazimpaka atabizi, maze arabuyogoza ahitira mu birangira bya Ntaga, ahica umuganwa waho Rusengo rwa Kanago, anyaga umugore we Kibero cy'ubukombe aramuzana hamwe n'inka nyinshi n'indi minyago, byose abyereka se Mazimpaka. Aho kubishima arabimwirukana aramuca ngo kuko yagiye i Burundi atamwohereje, araruwe gusa n'ubushotoranyi bwe buvanze n'ishyaka ryo kwanga kurushwa ubugabo. Nyarwaya yari afite imitwe 3 y'ingabo, irimo uwo mu zitwa Ababito zari intwari cyane. Bukiyatera mu Burundi bw'umusoni bubangikanye n'Ubugesera arabanesha, ahanyaga inka nyinshi barazamukana zifata hakuno mu Bugesera. Nyarwaya ategeka kurobanura amabara, buri bara rikajya ukwaryo. Barobanura imikara, ibihogo, amagaju, ibitare, ibibamba, ubugono n'andi mabara yose y'inka yarazirimo. Birangiye haza umugabo w'umusaza abaza abasanze mu nka ati izi nka z'ibihogo ni izande? Bati ni iza Nyarwaya. Ziriya se z'ibitare? Bati nazo nize. Akomeza kubabaza amabara yose y'inka, zose bakamubwira ko ari iza Nyarwaya atabarukanye. Arongera arababaza ati ko numva zose ari za Nyarwaya, izanyu ni izihe ko mwatabarukanye? Bati izo twanyaze zose nize. Bati izo twanyaze zose nize. Umusaza arabaseka ati mbega abantu baruhijwe n'ubusa, mwanyaze inka mwese none muzirekeye umwe? Bati nubwo ari ize nize natwe kuko turi ingabo ze. Abagaragu ba Nyarwaya baramusanga bamubwira ayo magambo y'uwo musaza. Ahamagara nyiri kuyavuga ati kuki unteranya n'ingabo zanjye ukazishyiramo umwuka mubi? Aramusingira aramuhondagura. Umusaza aturugwa ndebe ufite harya ngo nuko utabarutse busoni? Waba utabarutse mu birangirwa bya Ntaga kwa Rusengo rwa Kanago ho ntiwavuze ugahora da? Nyarwaya aramureka ahindukirana abo bari kumwe ati aho hantu murahazi? Baramuhakanira. Biramubabaza kuko batahamenye ngo atereyo. Igihe bakiri aho yibaza uburyo yamenya aho hantu bamwogereje ngo hatere, abona umugabo w'umurundi uje aho bari ari kumwe n'abana be b'abasore bagera kuri 5. Amugeze iruhande akoma mu mashyi ati mwana w'umwami, mvuye i Burundi ncitse nza mu Rwanda, ncikanye n'inka 250 n'abana banjye 15 n'abagore banjye 5, byose mbizanye mu Rwanda rwa so, none unyakire uzanyereke so Mazimpaka. Amaze kuvuga atyo Nyarwaya aramubaza ati uzi mu birangirwa bya Ntaga kwa Rusengo? Undi ati ndahazi ndetse niho nturutse. Nyarwaya ashyira agatima mu nda atese ntiwahangiza ukahanyereka? Uwo murundi atujya kwenda y'iki? Ati ndashaka kuhatera. Umurundi aramwenyura ati wowe utera mu birangirwa bya Ntaga? Nyarwaya arikiriza. Umurundi atufite ingabo zingana zite ushaka kuhateza? Nyarwaya ati nizi turi kumwe gusa. Umurundi atubiziranyeho na so? Undi atoya. Umurundi ati hari Imana wejeje zo kuhatera? Nyarwaya ati ntabwo naharagurije kuko ntari nsanzwe mpazi. Umurundi amugira inama ati banza ujyane iminyago dore ni myinshi, ndetse nanjye unshyiremo n'abana banjye 15 n'inka 250 n'abagore 5, maze ujye inama na so muragurize gutera mu birangirwa, kandi mwongeze ingabo izi ntizihagije. Ni ahantu barirwa. Mbese wumvise ko hari umwami wigeze kuhatera? Nyarwaya ati ntawe numvise. Umurundi ati naho rero genda ubanze ujye inama na so, nakwemerera uzatereyo nzahakwereka. Nyarwaya ararakara kuko iyo nama itamunogeye, abwira uwo Murundi ati namaramaje ndaterayo nta kibimbuza. Umurundi tutagira ngo ndi umunyabwoba, hoge nkujyaneyo ndetse n'abana banjye ntibasigara, keretse abatoya n'abagore bo ntibasigarane n'abantu bawe basigaye muri iyi minyago. Atariko mwana w'umwami, ubwo wanze ko tujya imigabo nitugerayo turajya imikokwe cyangwa imikoke. Arongera ati ni byiza ko twajya tugenda nijoro ku manywa tugatebera mu bibira tukazatumburuka tugezeyo.
ati naho turamutse dutabaye ku manywa twatangira kurasana tukiri ku nkiko tukazashirira mu nzira nibura tutanagezeyo ngo uharebe. Nyarwaya yemera iyo nama, bakajya bahaguruka nijoro, bwajya gucya bakarigita mu mashyamba kuko uwo murundi yari azi inzira zose zijyayo. Bakomeza batyo barinda bagera mu Birangirwa. Batunguka kwa Rusengo ku mugoroba basanga adahari, yari yaragiye mu rundi rugo rwe ari narwo ingabo ze z'intwari zabagamo. Nyarwaya ajya mu rugo aramukanya n'umugore wa Rusengo, birangiye amubaza aho umugabo we ari. Umugore arahamubwira. Nyarwaya ati yamenye ko namuteye arahunga. Umugore ati si uguhunga yagiye hambere, ahubwo namenya ako gakuru uzamubona. Nyarwaya ati ndamuteye Nyarwaya rwayuhi ndi nkaka ya Burunga, nishe nta gihera mucuza imfura, iyanjye irandamira ndatsinda. Ati ndaye hano kandi turaryamana. Undi ati naba n'ibyo, naho ibyo gutera byo ntabyo bishoboreye. Niba rero wazanywe no kwisambanira turendi hano, umugabo wanjye ntahari, simfite undwanaho, ariko nibijya kugeza ejo iki gihe utarabona uwanshatse uzabona uwambyaye. Umugore wa Rusengo amutumaho intumwa zimpaye amaguru, ariko bucece ati nimwihute mujye kumubwira ko Nyarwaya yamuteye, kandi mumubwire ko yahinduye urugo rwe, ari we wabaye nyirarwo mu buriri. Muti ahasigaye ni wowe warumukuramo, byaba bikunaniye rukaba urwe. Intumwa zigenda ubutarora inyuma zisohoza ubutumwa. Rusengo amaze kumva ko Nyarwaya amubereye mu rugo aratangara cyane, ati hahisha amaze mpaka wenyine, umuntu wayishirije inzoga ku ijoro rya Kamonyi, none umuhungu we akaba yaje kuzisindira mu Birangirwa bya Ntaga. Ubwo aratumye intumwa zigenda ijoro ryose zijya mu ngerero guhuruza, bujya gucya ingabo ze zimusesekaraho. Rusengo ahurura ubwo Uburundi burashika, ingabo ziba nyinshi cyane. Bigiye kugeza nimugoroba, Rusengo n'ingabo basesekara iwe mu Birangirwa. Basanga Nyarwaya yashegeye mu rugo rwa Rusengo yamwiteguye. Ingabo za Nyarwaya zisanganiriza Rusengo, icumu rirasabira. Nyarwaya ava ku buriri arambara afata intwaro ze arasohoka. Ageze mu muryango, umugore wa Rusengo aramukurikira. Ageze mu rugo, umugore abageze mu muryango. Nyarwaya arasitara, umugore ati mporenda ikibero cy'ubukombe umugabo twararanye ntakomereka. Nyarwaya arabyumva aramusubiza turakozeho kabyara we ubwo mpumurije. Nyarwaya yiruka avuna ingabo ze, umugore yisubirira mu nzu ye. Ubwo ariko intambara yarahosheje kuko bwari bwije, bamwe bajya iwabo abandi kwa Rusengo mu rugo. Abanyarwaya bajya mu ngando zabo. Mu gitondo cya kare bashinga ingamba, bamwe mu myanya yabo abandi mu yabo. Nanone bwira ari nta baranesha abandi, ariko ubwo Nyarwaya yari afite umutwe w'intwari cyane witwaga Babito, akaba yabakumirije ababuza kurasana ngo bazarasana Abarundi bamaze gucogora. Rusengo nawe yari afite ingabo z'intwari cyane zitwaga abana b'ingwe, nawe yabakumirije ngo bazarasana Abanyarwanda bamaze kunanirwa. Ubwo bwenge umwe yabugize ukwe, undi abugira ukwe. Hashize iminsi 3 barasana, imyambi n'amacumu by'Abanyarwanda bibashiraho. Nyarwaya abazaho umurundi wamucikiye akamuyobora aho ngaho, ati mbese nta hantu wamenya hiherereye cyane ngo tujyaneyo abacuzi n'abatanazi tujye gushakira ingabo imyambi n'amacumu. Undi ati ndahazi. Nyarwaya abwira umwana we bari batabaranye bitwaga Bideri, ati sigara ku rugamba ngiye gushaka intwaro z'aba bantu, dore izindi zimaze gushira, kandi ejo uzarekura Babito bajye ku rugamba. Nyarwaya ajyana na wa murundi, bajyana ahantu h'ishyamba ryarimo umukoke uteye ubwoba, urimo isuri n'andi mahwa y'imifatangwe. Bawushoka baciye mu mwambu wawo. Uwo murundi yibutsa Nyarwaya rya jambo yamubwiraga, yari kumva inama ye, ati sinakubwiye kubwo wanze ko tujya imigabo nitugerayo tuzajya imikoke, dore imikoke nakubwiye niyo yiye. Nyarwaya ati ni koko wambwiye ukuri, ariko sindava ku izima, ndacyakomeje imigabo yo kurwana. Ubwo rero bamaze kugera aho hantu, batangira umurimo wo gucura no gutanaga no gutwikira amacumu yavunikiye mu babisha, babikorana umwete. Ubwo Bideri n'ingabo zabo basigaye ku rugamba. Bukeye umwimirizi w'Ababito arabazibukira bajya ku rugamba. Rusengo nawe akaba yararanye umugambi wo kurekurira abana b'ingwe ku rugamba. Uwo munsi Ababito n'abana b'ingwe barasakirana, rucura kabunda rwiyama impunzi, barutera amazi aragaruka. Ni ukuvuga ko bose barasanye badasubira inyuma. Hashize iminsi 3 bikimeze bityo, Rusengo ahamagara Bideri, ati ye Bideri wa Nyarwaya we. Undi aramwitaba ati hagarika abawe nanjye mpagarika abanjye maze tuvugane. Bahagarika intambara, ingabo zose ziraruhuka. Rusengo ati yewe Bideri we. Undi ati ye
ati waje uzanye na so muza munteye muza muri abatindi musanga ndi umwinazi, mwaje muri cyago musanga ni kabutindi, mwaje muri bunyice mukanzungura biramunanira, nanjye nibwiraga ko nzabica mu minsi 2 nkaba mbamazeho, none sinabishoboye. ndagira ngo nkubwire inama mfite, nubwo ntaheruka kubona so ariko uri mu cyimbo cye. enda dutorane inka izanyu muzijyane, izibaye izanjye nzisigarane, kandi izo muzabona zitageze hano muzazitware nazo. Bideri ati ndabyemeye. Intambara irahosha. Bukeye inka zose ziratumizwa ziteranira hagati yabo, barazitoranya. Birangiye hasigara inka imwe ariko nziza cyane. Rusengo abwira Bideri ati nararagiye, narafukuye nduhira, naciye icyarire, narakenuye, none iyi nka y'ingororere. Bideri ati nanjye nishwe n'izuba, naranyagiwe, naraye indaro mbi, none iyi nka y'inzimanire. Rusengo aranga, Bideri aranga. Inka barayipfa, bongera kurasana. Uwo munsi bakora ibyo, Nyarwaya arangiza umurimo wamujyanye. Yari yanacurishije icumu ry'umuhinda rinini na rirerire, n'umuhunda waryo munini kandi muremure. Bari kwikira mu ruti runini rukomeye. Nyarwaya ariterera ku rutugu, bava muri wa mukobe bajya mu ngando aho abandi bari bateraniye. Bahagera nijoro. Bideri amutekerereza uko yatoranye inka na Rusengo, nuko bananiranywe ku nka imwe hakabura wayiharira undi. Nyarwaya ashima Bideri kuko yanze kuyimuharira, ati kandi iri joro ndamwica nta kabuza. Ubwo Nyarwaya asezera ku ngabo ze, ati ndagiye, namwe nimugeza mu gicuku mutere kwa Rusengo muvuga ibyivugo musese imyugariro, bamwe muca imbere abandi inyuma mugote urugo. Aragenda agezeyo aca igicu, aragumya yumva uko bavuga imihigo yabo. Bigejeje mu gicuku barasinzira. Aromboka no mu muryango w'inzu Rusengo aryamyemo, acukurira rya cumu mu irebe ry'umuryango, arishinga impirike rireba mu nzu, ararishimangira cyane. Yurira inzu, yicara hejuru y'uruhamo rw'umuryango, afata icumu mu ntoki. Bitinzeho gato ingabo ze ziratera nk'uko yabibabwiye. Basesa imyugariro, bavugira ibyivugo icyarimwe. Abari mu nzu Rusengo yarayemo bakangukira mu bitotsi. Ugize ngo arasohoka akibamba muri rya cumu, ati ndashize mwokanyagwamwe. Rimaze kwica 3 riravunika. Ubwo Rusengo nawe arabyuka arambara arasohoka. Ageze imbere y'umuryango, Nyarwaya amutera icumu mu gihumbi, rimutunguka hejuru y'umukondo, akubita ibipfukamiro hasi, ati nkwice karuretwa imanzi ya burunga. Abari muri urwo rugo iza Nyarwaya zirabarimarima, ingo zirashya, inka ziranyagwa. Nyarwaya yinjira mu nzu, abwira wa mugore Kibero cy'ubukombe, ati wambwiye ko umugabo wakurayeho adakomereka, none ntabwo ngusiga. Baramuheka aramutabarukana. Nyarwaya atabaruka mu Burundi afite ishema, ashoreye iminyago myinshi avanye mu birangirwa. Ageze mu Rwanda atumiza iyo yakuye mu Busoni, inka zirakubita ziruzura, iminyago ibishyano ryose. Ariko kandi mu bantu 3,000 bisaga yari yatabaranye nabo, yari asigaranye nk'igihumbi gusa, abandi baraguye ku rugamba. Atuma kuri se ko atabarutse, yohereza n'abavuzi b'amacumu. Mazimpaka aramwitegura, ingabo ziriraba zisiga ingwa. Zigeze hafi y'ibwami bararirimba, iminyago ibajya imbere. Hari imandwa yabaga ibwami, yari yarahawe gusanganira iminyago ya Nyarwaya, ibigenzo uko isanzwe. Ingabo ziravunywa ziza mu rugo ibwami. Mazimpaka zibonye asanga ari nkeya cyane, abaza Nyarwaya ati abantu banjye uwabaguranye inka aba arizo unzanira? Cyore untekerereza ko nkeneye inka kurusha abantu? Nyarwaya ati none se ko twarasanaga n'abantu b'intwari, twajyaga kubicamo bakatureka gusa. Mazimpaka ati mbese nayo yose wagiye woherejwe nande udafite Imana n'umugaba? Undi ati ubundi se ko nari nsanzwe ntabara ntakubwiye, narazaga ukangaya, ahubwo niba nshimaga ndetse ukangororera. Mazimpaka arangararubira aramuca kuko yateye ingabo icyorezo. Nyarwaya arakerakera, aburi yajya biramushobera. Abantu bagerageje kumuhakirirwa birananirana. Mazimpaka ati najye gutegeka igihugu yatsinze. Bimaze gushoberana haza umusazi witwa Rwugamo, yarasanzwe azi bwami, abwira Mazimpaka ati ngufitiye ijambo rikomeye, ariko banza umpa akayoga kuko mfite inyota. Bamuha inzoga aranywa. Bimaze akanya atereka nkwicare ku bibero maze nkubwire. Mazimpaka kuko yamukundaga by'igikinisho aremera. Rwugamo amaze kumugera ku bibero, ataho kuba intwari ibwami nahawe umusazi. Dore Nyarwaya umwana w'umwami yatabaye i Burundi, yica Rusengo mu birangirwa bya Ntaga, atabarukana iminyago itabarika, none bamuciye arakerakera, naho jye Rwugamo w'umusazi nicaye ku bibero by'umwami ndanywa inzoga y'ubuki. Abantu bateraniye aho bahoze basabira Nyarwaya imbabazi, baraseka bati umusazi ariguyeho da, ijambo ry'ukuri. Umwami abwira wa musazi ati mvira ku bibero.
ahamagaza Nyarwaya abyicaraho. Abari aho bamukurira ubwatsi barishima, bashima n'uwo musazi Rwugamo. Mazimpaka abaza Nyarwaya ati ko mbona ugenda utera itako abo wica ubica ute? Nyarwaya ati ndi inkuba nk'iyo hejuru kandi n'uwajya kunsiga ntiyasiga icumu ryanjye. Nyarwaya rero amaze kwicara ku bibero bya se, inzoga ziratumirwa, ingabo ziravunywa, inkera irararwa. Mazimpaka atega amatwi intwari zimubwira imihigo, zimutura n'iminyago n'ibinyita. Nyarwaya aragororerwa, n'aba Murundi bajyanaga imikoke aragororerwa, ndetse cyane kuko Mazimpaka yamugororeye na Nyarwaya akamugororera. Hanyuma bagenda batanga ingororano no mu bandi batabarukanye bakurikije uko barushanwa ubugabo. Wa mugore wa Rusengo Kibero cy'ubukombe, Nyarwaya aramutunga, banabyarana n'abana benshi. Ibyo gororerwa bihetuye, banzika ibiganiro bisanzwe. Havamo umugabo muri abo bari ibwami abwira Nyarwaya ati dore ko nguri inkuba nk'iyo hejuru, jye twirutse nagusiga. Abandi bati nimwiruke turebe. Bariruka, wa mugabo agiye kumusiga, Nyarwaya amukurikiza icumu rimwahuranya mu gihumbi, amutsindaho. Mazimpaka agiye kurakara, abari aho bati urarakazwa n'ubusa, uriya mugabo niwe wisengereye urupfu. Bati Nyarwaya yakubwiye ko ari inkuba nk'iyo hejuru kandi n'uwajya kumusiga atasiga icumu rye. Birasekwa, umugabo ahera atyo, nawe wa musazi Rwugamo Nyarwaya aramuvuza arakira aranamukiza. Nuko rya jambo ngo umusazi ariguyeho, rubanda bakomeza kuryogeza kuko ryakijije Nyarwaya uburakari bwa se Mazimpaka. Bukeye rihimbirwaho uyu mugani ngo umusazi arasara akagwa ku ijambo, ari wo baca iyo hagize inshyanutsi isanzwe ivuga ibitandampaka, yakocora ijambo bakaryenderaho inkunga yo gukiranura ibyari byabuze uruhero rw'umuti. Kugwa ku ijambo ni ukunguka inama by'ingirakamaro. Ibi byose twabikuye mu birari by'insigamigani, namwe murabisanga hano ku muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko. Mukomeze mukore subscribe, like, share na comment, ubundi uburyohe bukomeze bubabere uburyohe. Naho butaha.